Nari namushyinguye, none dore ndamubonye. Komeza tubwire iyo nkuru. Seka dorera. Njyewe naje mu gitondo numva amakuru ngo ni njyewe, ngo ni njyewe nazutse kandi ndengana, hashyinguye umuntu ngo bitwa Hakiza kandi njyewe ndi muzima. Akanyanga mu Mutara ndakakuro. Iby'umuzuko niba warageze simbizi, ariko ni Sirasi ariho twamubonye. Urantunze wowe, urantunze wa muserebanya wowe, urantunze wa mbeba wowe, urantunze wa cyugu we, urantunze wa mununi, urantunze wa rumende we. Espèce de manioc sans écorce, espèce de caleçon sans élastique. Uratekereza wowe wa bwahuro, wa bwoye we, wa mbeba, wa muserebanya we, wa kinyogote we, kanyogotere bene wanyu. Mbere yuko dukomeza, ndagira ngo ubanze wibuke gukora subscribe. Ese uzi ko dufite gahunda yo kuzuza miliyoni y'abasubscribers mu gihe cy'icyumweru? Uziko muba muri kuneza twaduca utu wese Yii! Yeah. Reka twikomereze gutya. Buriya abadive bariroga 100%. Indagiro kwera kwera. Muri korari haba harimo nk'abarozi 8. Reka da. Barogana baziranye, hari n'abahagarikwa rwose pe. Maze imyaka 10 mu rugo se? Yes. Ako shaka wagereka kubeshya. Njye ntabwo uzambona nagira ngo hawa ngo twagize ngo anniversaire y'imyaka 10, kuko n'uwa 20 arasenya, my friend. Ntabwo njyewe uzi hari ibintu utazambonaho njyewe Sabe. Njye mbikubwiza ukuri. Abantu ba celebrating amezi 7. Ngo amezi 7, ngo umwaka, mukwano darling darling. Ubu ukiri muri buki, turabura buki. Twebwe twamaze guterana ingumi na ba mabukwe. Inshuti twarazirukanye turahunga. Ariko mu nda ya nyoko ntiwaja gucubangana bakakumva mu Turaho ngaho Mfite n'icyifuzo. Gira vuba. Engineers baratebuka ubundi. Papa wacu, hari icyifuzo nahoze nifuje kuva kera ndi umwana, kuvuga ariko umubyeyi wacu His Excellency ibintu Gera ku ijambo, gera ku ngingo. Nifuje kuzabasura mu biro nkareba nibura ibintu muba murimo mukora. Aha ruhuzande ku izina rya Yesu. Utanera ikintu. Rwose munyemereye. Urashaka kureba uko wazaba perezida? Kugutumira nzagutumira uzunsure, ariko ntabwo bizakugira perezida. Ariko umuntu ujunyosha afite ibibazo nk'ibyanjye nawe bizuru. Hari ibintu uzagomba gukora ngira ngo njyewe ahari nabaye na perezida ku mahirwe, ntabwo ari ibindi. Minisita, ibintu bivugira kuri iyi stage ni ububwa, ntubifate seriye. Mu kandi kazi ndi umuntu uri seriye cyane, ariko ubu ni ububwa tu. Wakoze kuza. Muri raporo uzavuga iki, minisita? Ati mu iterambere twabonye ko ububwa butunze urubyiruko. Ati burya umwana uvuze ububwa arinjiza. Ibintu byo kujya gusaba, ibintu twabigize seriye cyane. Njye nagiye mu gusaba. Ugasanga abantu bose bari kwivuna, baratanga inka, baratanga inka. Kuki tudatangira gutanga imbwa, minisita? Nini kwa Jimmy amekaje kwa nini? Imbwa ni inyamaswa ikunzwe cyane hano mu Rwanda, ariko kuko tutabyakiriye ngo tuyiteze imbere, inka niyo twashyize high. Wenda n'ingagi biri kugenda bi, ariko ingagi ntabwo iratwara imbwa. By the inka, ingagi yo iracyazamo, ariko imbwa cyo umuntu agututse ngo uri imbwa, urababara ukabyegereza umutima. Ubundi se wabona uri iki? Ego munyago, ukureba amagara gawe, inyundo yagucuze wowe. Inyundo yamushumangiye aravuga yo. Reka mbabwire imbwa bavugaga. Imbwa ziri mu moko menshi. Hari German Shepherd, urumva, hari Bulldog, pano hano. Ntabwo nakubwiye ejo dukora ikiganiro ko nakubwiye ko abantu bareshya gutya, basa gutya, bafite isura nk'iya Bulldog? Kumenya ko imbwa ari inyamaswa ikomeye, muza hano si mwasatswe n'abantu? Mugerageze noneho mugende ahantu hari abantu bakomeye. Usakwa n'umuntu, ugasoza usakwa n'iki? Mbaye imbwa none? Ariko kuki? Ntabwo uri imbwa, ariko urasa nayo, urasa na Bulldog. Ugimaka uzagaruke iwanjye, nzazana iyo mbwa, urebe ko mudasa. Iyo wasanze iwanjye imeze ite? Bye bye ngona gugu. Imbwa ku kibuga cy'indege itakwemereye gutambuka, waba imbwa. Imbwa, umuntu nagutuka ngo uri imbwa, ujye umubaza iyihe mbwa. Ko ndi imbwa, ndi iyihe mbwa? Ndi ubuhe bwoko bw'imbwa muzuvuga? Ndi umusega nyir'inzu? Ndi nyakabwana yakodesheje inzu? Ndi ubuhe bwoko bw'imbwa? Ndi iyihe mbwa ra? Uri imbwa mbi. Fara njyewe mu gusaba nzatanga imbwa. Nta kanyanga mu Mutara ndakakuroga. Uzi nk'ukubise imbwa German Shepherd ebyiri, uzi ko ikibwana cya German Shepherd kigura miliyoni, minisita, miliyoni. Inka igura 400,000, imbwa igura miliyoni, miliyoni. Abahanzi batangire bavugire imbwa, imbwa, imbwa. Ndavuga imbwa kanyarwanda iteze amatwi izamuye umurizo. Wo! Eh? Umuntu nagutuka ngo uri imbwa, ujye ubyakira, umubaze German Shepherd ndiyo ndakurahiye. Cyuzuye amakende makaki kiwerewere. Umuntu nakubwira ngo ayirahiranye naba ngo yampaye imbwa, erega n'imigani y'ikinyarwanda hari imbwa bavuga gukumva ko ari inzungu, hakaba n'imigani bavuga gukumva ko ari kanyarwanda. Eh? Ukubise imbwa abashaka shebuja, iyo ni inzungu wewe, iyo ni inzungu. Ariko ngo abagabo bararya kanyarwanda. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Viewers, apologize, I'm continue. Ahantu bavuze ngo imbwa yiganye inka kunya mu rugo, iyo ni kanyarwanda. Imbwa ni ikintu gikomeye cyane, ujye utinyaho inyama y'inka iyo bayikase bakayishyira mu mugati bayita hot dog. Ese nkubwiye ngo ndi imbwa, ubwo igitutsi wantuka kiri munsi y'imbwa ni igiki? Reba ukuntu mbivuga ibyemera. Urankunda kubwira abantu, nuba imbwa uzabeyo cyane buri muntu wese abimenye, ariko nuba n'umugabo uzabiharanire ube we, buri muntu wese avuga ati uriya muntu ni umugabo sha. Ibyo bintu mwabyumvise? Aho kugira ngo ube imbwa, nuba imbwa uzabe imbwa, ureke gushuka abantu, ube nyayo, buri muntu wese avuga ati dore ya mbwa. Hari imbwa zisakaga ibisasu da, zirahabaga cyane, hari n'indi n'inzovu. Ikigwizeho. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Washobora gusaka ibisasu? Ntabishobora nyine. Wamenya gutandukanya itabi n'urumogi? Nabikore. Ibyo sindi kuvuga nawe uri. Ngaho reka dusengere abantu bamaze guseka, abantu dusekeje, reka tubasengere Imana ibahe umugisha. Mana iri dake na Sodoma na Domora. Tugaruje kugushima no kuguhimbaza kubw'urukundo rwawe muri ino si yawe. Aba bantu bose ubaha umugisha. Kandi ejo hazaza n'aba bavandimwe baturutse mu misozi ya kure kure bagenda imbere, ubagenda imbere nabo bakugenda inyuma, ugenda ubahindukirira, ubahindura nabo amateka, kandi nabo mu minsi iri imbere nyaguhora kugobana bazaneza imbere. Nanjye njye nimbona yuko nambaye ipata ya cy'ubutangiza nyaguhora ku ngoma. Nsebye nk'ingingo mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Mwijuru mukomere muri mu kazi. Ikintu nasaba abakunzi banjye ni uko bajya bamfasha bakakora subscribe, bakadorodaninga ibintu mba nashizeho. Akanyanga mu mutara ndakakuro. Wa byiza cyane. Courage. Courage. Limoni parankwi. Isa 12 kuryama byananiye. Bonjour dale, ese waramutse ute mami? Njyewe ibintu ni insazi, slowly slowly ntibigira intambara. Je t'aimerai baby, tu es ma vie. Mona Lisa, love you, I love you baby.